Mwabantu, ubu se ko mbona akazi katangiye kuba kenshi? Yewe ga, yewe ga, yewe. Dore rero niko ye, igihe nahereye ndi gukubita hirya no hino, na hano ntabwo hateguye. Yewe data, binikira imeza iri hehe? Mwabana, gutegereza umushyitsi biravuna. Ndakubita hano nkasanga ntibiraraye, nagana hano nkasanga hari ibintegereje. Ndabitunganya ariko baho. None se rica nubwo imeza hano. Imeza igomba kujya hagati. Noneho gutya. Tukicara tuganira. Aha, tukicara tuganira mba. Ariko se noneho uyu mugore we aho reka abo nibo baje se? Baraje none hasi ntacyo ndageraho koko. Bariya nibo mbona kwa Gasongo. Ntagarutse, baciye ruguru se. Uriya niwe se, niwe tu ako mama urumva nkubwire, aya masaha ntabwo ari ayo gukina. Si uko yaratumye ncika umugongo, wowe urabona amasaha yageze yaho. Oya, nabona akareka batumbereye mu marembo, naho utizeye uko abashyitsi badusura bari buze. Ariko niyo mpamvu. Umva nkubwire, kariya kana ndagakumbuye. Ndagakumbuye, imyaka ni myinshi. Naheruka rero kakiri akana gato, gato cyane, kangana kari hasi. Ikintu nkwibukiraho rero mwabantu, kakundaga umupira. Hari umupira witwa karere abana bakinira mu muhanda. Bimwe kigeze gukubita abandi cyangwa ngo pya, abana batatu baragwiriranye. Ariko bana, uranamukumbuye koko. Wenda agakumbuye. Ntiwibuka ibyo yakoraga ari umwana? Hanyuma rero ngwino hano, ngwino tujye inama nk'abaryi b'imbuto. Ndashaka ko muri uku kwakira abashyitsi, yego mugore mwiza, ariko gushaka neza we, dore icyo marusha rero. Dukomeze. Ndashaka ko imirimo ya hano yose Nari nje kugufasha nyine ngo mpanagure ivumbi. Wamva sere, tuza. Ubu tugiye guhana imirimo. Ibintu bidafite gahunda ntabwo umuntu agera ku ngingo. Iya hano uragiye kuyindekera, ubundi nawe mu gikoni. Nta kibazo rwose. Kariya kaboga, kariya gashingwa ryinyo w'amahoro, ndashaka ko kaza gatukura kaka n'umuntu ujya kumanuramo ubugari, isosi, ubugari butaragera ku isosi, isosi igahita yizinga akajya ku bugari. Ijya byihorere, ntunezeze se mugabo mwiza. Ariko nawe ndabona wahinze cyane, wahinze nk'aho hari umuhungu wawe ugiye kukwereka umukazana. Ariko se Reka ngende, ariko nawe ureke guhinda, abana bataza bakaduseka. Genda mva amahoro. Karame. Ngwino wumve. Iki se kandi uranterereza? Nawe uri buntize kandi urimo kuvuga ngo tugere vuba. Ibyo ni ibiki biri guhinga? Iyo si ipikipiki? Biki? Iyo si ipikipiki? Bari indegera. Indege? Uyu mugore arota ku manywa ara Bari indege iri mu kirere. Indege se? Indege iri hehe? Iyo ni ipikipiki, kandi nzi kuriya mwana ngo maze iminsi aguze ipikipiki. Aguze amapikipiki yirwa hano mu muhanda. Wa muntu, uko duturiye umuhanda, ubwo wamenya ari angahe? Wamenya ari iyihe? Wamenya? Baraje, yaje, ndamwumva. Tegura, tegura. Ariko uyu mugabo yagabanyije guhinda. Yumviye ntebe ko ikomeye. Aha, reka Umva. ngende. Umva yewe. Karame. Genda uzane bwa bunyobwa, uzane bwa bunyobwa, uzane na za soza. Reka. Nge nibaza tubakire twitonze. Ye, ariko itonde rero. Iyi ntebe ko isigaye izegera, mwayikoze ibiki? Aha, ewe. Iyi ntebe mwayikoze ibiki ko ndi kwicara wumvira zagaze? Ariko wakwitonze koko. Irakomeye. Yemwe. Irakomeye. Aba hano muri aho. Ngaho rero baraje. Muri aho yemwe. Yewe. Yego mama, rero iwacu ni amahoro, ntabwo tujya duheza abashyitsi. Yego. Yewe, nimutambuke, ni karibu. Ni karibu rwose. Murakoze cyane. Yambaye nk'agashongore. Uyu ni gashongore. Yego ko gashongore, gashongore. Karame. Ni wowe umaze kungana gutya se? Yego. Inka ya rubashangabo. Ya, mwana we, akira mpobe. Gashonga. Muraho. Uraho neza. Muraho. Uraho mwana we. Muraho. Urakomeye. Yego. Ariko ubwanwa bwuzuye amatama. Muraho mwana we. Muraho. Muraho neza. Yego. Yeza kuzwe. Iteka ryose. Yo, karibu bana. Nimwicare Gashonga. Mwicare rwose. Yego, murakoze cyane. Uwamahoro we. Uwamahoro. Yawara. Karame karame. Banguka sha, banguka baje bahateze. Baje banguka baje. Yewe. Nuko ye. Yewe ka yewe. Nuko nuko. Ni amahoro Gashonga. Ni amahoro. Ese ubundi imvura inaha yaratuzambije. Yego. Imihanda aho ntabwo nari kuvuga imihanda ishobora kuba yapfuye ntimujye mfite impungenge ko mutari bugere inaha. Aha twageze aho tubona. Yewe yewe. Yego. Gashonga uretse ko yabaye umuzungu. Yewe. Ni abazungu batugendereye. Karame. Muraho. Neza. Muraho. Murakomeye. Yego. Muraho. Asiga yadusha ubwanwa. Muraho neza. Muraho. Muraho urakomeye. Yego. Muraho. Muraho. Muraho neza. Muraho. Yewe yewe. Iteka ryose. Yewe yewe. Ni karibu. Ni karibu turabakira. Amahoro. Ubu uko ndeba ugiye kwicara utazanye bya bintu. Genda uzane nyawe, genda uzane. Mbese ndagenda abashyitsi basigaye ngiye bonyine. Ntabwo wamenye uko byatugendekeye. Ibiki? Utambwira kwezi menye. Witambwira kwezi menye. Oya ndabakira isigisi. We umva. Nyabona rwose mumubabarire ubwo nta accident yagize ntiyabishaka. Ese Gashonga. Wabyumvise? Nabyumvise. Nahise ko ndimo kongorera. Gashonga Karame. Yewe yewe. Mumbabarire rwose uyu mwana arampemukira. Ariko se wowe nta kibazo. Ariko se ko Mwazabaye. Piriri piriri nta Piriri piriri neza. Nta n'uducupa tubiri. Piriri piriri meyu. Ndakubwira ntabwo byera. Ankojeje isoni nyine imbere y'abashyitsi. Aha. Aba Imana itanga amaso ikaha umuntu kugira ngo arebe. Ikindi kigenda kiraramye. Ariko wakwitonze wakwihanganye niba umwana yagize ibyago agasitara ubwo ni ukumuciraho iteka. Imbesiri. Mushenzi yatuma. Mubabarire rwose. Yagize ibyago Karame. Nta kundi ubwo nyine ndiyiranza ndebe. Oya n'ubundi nta n'igisanganwa nk'amagambo. Niko. Karame. Uracyakunda ubunyobwa umva. Namubwiye gukarangira ubunyobwa. Nabukaranze. Aka kana rero kakiri akana. Kakundaga ubunyobwa, kakarahana ubunyobwa mu mufuka agasanga ibishishwa byo mu mufuka. Najyaga ngira urwanga imbeba zizakarya amata. Gashongo. Ni karibu mwana wawe. Ni karibu mama. Yewe di. Nawe mama. Oya oya oya. Murakoze. Yo. Use yewe. Oya, ubunyobwa ntabwo ndeba. Gasa. Nako ubanza ari uko ntazanye amazi yo gukaraba. Oya rwose, oya. Oya ni ukuri. Wabigenza bite? Aha. We ntabwo arya ku bunyobwa se? Yezu we. Niko. Karame. Twa tuyuzi two mu gacuma twashizemo. Unyumvira uno mugabura. Ubusara batari ubunyobwa arya inzuzi. Aha. Nta kundi nyine ubwo. Yewe yewe. Abana banjye baruvuyemo rwose. Yewe yewe. Oya nta kibazo. Nta kibazo. Turabizi mukunda kwakira abashyitsi. Cyane. Ejo bundi ubwo nazaga nkasanga marume adahari mwaranyakiriye, ndanywa, ndarya, natashye merewe neza. Ni umuco wacu. Nakorewe mu rugwema uyu mwana rugwema. Nihangane sha, nihangane. Nta kibazo. Kuko n'ubundi ntabwo turi butinde hano. Yewe. Ntabwo turi butinde Ntabwo hano. mutinda. Muze kutubipa se bana bo. Oya. Uvete bamutunguje akazi. Twanga gusubika gahunda kuko twari twabibateguje. Ubu ari bujye mu kazi. Yego. Tujye turaganira kuko turaganiriye bari. Tuzanagaruka rwose ahubwo nari muzanye kugira ngo nta bica kora ndashimira Imana kuba mbonye abana banjye. Yego. Uyu mukobwa rero yitwa Mutumwinka Garatia. Mutumwe inka. Mutumwe inka. Mutumwe inka. N'izina ni ryo muntu. Ni mutumwe inka. Ni mutumwe inka pe. Yewe ga yewe. Ni urukundo rwanjye. Ni ubuzima bwanjye, Yego ye. ni ahazaza hanjye. Turi gutegura ubukwe, niba ugiye kuba umugore wanjye. Kora. Yewe we. Mwana we. Yewe yewe. Ntabwo wibeshye. Wabise neza. Ubu ni umukazana wanjye rero. Yesu we. Mwamubonye bandi? Mwamubonye uyu mukazana wanjye, mwamubonye ukuntu asa? Ayayayaya. Nyame. Nuko nuko. Gashongo. Karame. Mba. Mwana we. Ntabwo umuhungu wanjye yibeshye. Gashongore we. Karame. Usana Brazil wa mutera wategeka bakayo. Umpaye umukazana mwiza. Murakoze rwose. Turakwakiriye mu muryango wacu. Ni ukuri. Murakoze cyane. Rwose pe, yewe data we. Ni karibu, ni Mbega karibu umukobwa, iwacu. mbega umukazana mwiza. Ni mwiza ni ukuri. Imana ijya kumurema yaritonze, iramunogereza, iramusiga neza. Yewe. Ntabwo wowe warebye. Naroye. Afite amenyo. Ni urwererane. Rero njye ntabwo uzi icyo narebye. Aritonda shengewe. Niba nyumva Gashongo. Karame. Niba ari nako azitonda mu rugo rwa uzabugize amahirwe. Yego Mwana sha. wa. Aba basore ibisore njya kubona nkabona aragiye data we, nkavuga yahuye amaso, ariko wowe ndabizi warasize. Ahisemo neza. Gashongo bamukinisha wowe. Hanyuma rero ubwo nyine nenje kumubereka kugira ngo mumumenye nawe abamenye, hati ejo mutazahura mu nzira akabatambukaho. Uri sebukwe nyirabukwe, ntabwo byaba ari byiza. Nta kibazo ubwo tumubonye, nta kibazo mwa ubwo tukubonye, ubwo niba ureba ujya ku kazi ubwo nta kundi. Byagenze bite se shaka, kuki wapanze umunsi wo gukora n'umunsi wo kudusura? Naba nanjye sinjye ni ukuri. Hari mugenzi we yagize ikibazo basanzwe bakorana, ararwara. Yewe ibyo bibaho mu kazi. Mu kazi iyo umukozi agize ikibazo, hari icyo bita kuziba icyuho. Hari icyo bita kuziba icyuho. Ugashaka undi mukozi ujya mu cyimbo cya wa wundi, akazi kakagenda neza. Nta kibazo rata. Nta kibazo rwose. Ni akazi, ni umurimo. Ubwo ni mwiza. Nta kibazo. Uretse ko yari yaranababonye, yamweretse amafoto. Amafoto? Yego. Yari yaratubonye? Namweretse amafoto. Ariko byari ngombwa ko muzana yewe. Namwe mukamumenya. Ikoranabuhanga se ko murigendana mu ntoki zanyu mwe mukiri batoya. Guheruka inahangaha niwafotora ugafotora mu nzu n'inyuma y'inzu, imbere hose, imbere y'inzu hose no mu nzu mo imbere, ahubwo wagira ngo n'imbeba zo mu nzu yarazifata. Uyu mugore nawe imbeba zo mu nzu se yari kuzifotora ahuriye he? Ko ziba zinyuranamo zigira zitya zigira zitya zigira zitya, ubwo bihuye n'uko arimo gufotora ntabwo yayifata. Ubwo cyanyuramo nyine matikoni ikagikubita umurabyo. Sinza nakubwira akazi. Igikubita umurabyo. Hanyuma rero ubwo mukazana muramubonye nyine nawe arababonye. Yego mwana we. Gusa buriya nyine iyo umusore agiye kurongora, ubukwe ntabwo ari ugupfa gukora ubukwe gusa, umuntu aba akeneye ibintu byinshi. Yego mwana we. Ubukwe nta bukwe bubakana. Ubukwe ugomba kubutegura dore nigeze gukinisha batisimu y'umwana. Nde n'uyu w'iwanjye. Uyu w'iwanjye ati nyamuneka ati mureke dutwerere. Reka burya rero intwererano irishyurwa mucyaye. Iyo umuntu agutwerereye wowe yagize ubukwe ntumusubiza. Uramusubiza? None ndavuga ntabwo nshaka kwibwiza amadeni menshi y'ubukwe. Nzashakisha uko ndi niyeranje, navuga abantu tuzagura ibiro 50 birayi, umuceri, ni n'agacupa. Yambaye reka umunsi uzagere. Bamwe hano ba, abandi hano ba. Mu gitondo mwaramutse, saa sita muri aho mwiriwe, muri aho mbona urugo rurakubise ruruzuye, turareba n'isoni ziratwika. Haza nawe utatumiye kandi ni imigisha, ntabwo wabasubiza inyuma. Oya ntabwo wabasubiza. Maze rero nujya gukora ubukwe uziherere wenyine ngo ukoreshe amafaranga yawe gusa, uzabwire na bagenzi bawe bagutwereye. Natwe n'ahangaha hose inaha turatwerera, ni ukuvuga ngo natwe ntitwitwerereza, bazadutwerera pe, maze amafaranga bizibuke. Ubukwe bwawe buzagenda neza. Umva mwana we, ubukwe bwawe ntuzagire ikibazo. Urimo amafaranga. Turi kumwe, turakubumbatiye. Tuzagufasha iburyo, tugufasha ibumoso, tugufasha ahatera, tugufasha. Hafashe n'ahamanuka. Yego. Turakubumbatiye rwose. Murakoze cyane ababyeyi beza. Nuko. Ubwo rero buriya bimwe mu byo umuntu aba akeneye cyane bigorana, nanjye wenda ni nabyo bingoye buriya urebye, harimo aho kuba, aho guhinga, mbega n'ahantu umuntu ashobora kuzirika itungo. Yego. Ibyo bintu. Uyu mugore ko ari kunoshora umbabaje koko. Umuntu rero urangicara koko, umwana ari kumbwira. Handenganyije mwa bantu, ngize nk'amanuye akaboko kamugwaho ahita yikanga, ko rero ntawe wikangura. Uyu mugore rero akunda gusetsa. Ubu ni nkawe yakambwiye ngo byahiye, ariko kubera kunyubaha akagomba kumbaza mu cyayenge. Sheri dore rero genda ubizane tubirye niba byahiye. Nakubwiye ko bitaratungana, nibiramuka bitunganye umwana arambwira, hanyuma mbizanire rimwe n'amazi yo gukaraba. Sheri marume na mukiwe nyine ni ukubiberaho, bahora bakina nk'abana, barakundana cyane. Mwana wa namwe bizabarangiye. Yego. Mujye muhora mwikinira, nimunakura mujye mukina bitanga amahoro. Umva gashogo, harya wagize utinga umuntu hari ijambo ryiza wavuze. Iyo bakeneye aho guhinga, aho kuba, n'aho gutura. Yego. Mwana we, uyu mwana rero ni umugabo. Burya umwana w'umusore, umwana w'umugabo umubona kare mbere yo gushaka umugore arabanza agatekereza, agasanga akabanga, kugira ngo urabona hasi akajumba, kumbati, agashyimbo, cyangwa agura ikibanza kure, noneho ubuzima nihagera aho bumunanira ajyeyo yubakeyo. Yego ntibivuze ko udafite ubushobozi, ntabwo uvuga ko utashaka umugore, wamushaka, ariko iyo ubufite mwana we akumva rwose. Yego. Wowe uzajya ubwira uti ikibazo ni iki, tugishakira umuti. Marume rero nyine ngira ngo urabizi mama ntakiriho, yitabye Imana. Ntakiriho nyine. Mwana we, nyoko wimunyiwe, buriya nyoko mu bana data yabyaye niwe twuzuza. Nari mfite mushiki wanjye twaruzuzanyaga, nyina w'uyu mwana wimunyiwe. Nyine mama yarapfuye, sogokuru nawe aheruka kwitaba Imana, niwe wagiye inyuma. Sha ihangane, sha ihangane, ntibikajye bigutwara umwanya cyane, jya wigarura. Kuri iyi si mwana wa turi abagenzi, sibyo? Ejo nibo natwe nitwe tugomba gukurikirana, kandi niko Imana mbese nuko ubuzima bumeze. Ihangane rwose. Gusa nyine ubwo sogokuru yari ari kwa muganga mbere yuko yitaba Imana, naramusuye nyine turaganira. Yego. Ambwira ko ari wowe ufite umunani wa mama. Ngo sibyo naguciragamo amarenga warangiza ukigira uwejo. Usongore ngo waganire ngo na sogokuru ngo tekereza ibyo, subiza ubwonko inyuma, subiza ubwonko inyuma, utekereze neza ibyo ushaka kumbwira aba ari byo umbwira. Nyine nari mvuze nyine urabizi ko nagiye gusura sogokuru. Wagiyeyo nyine ndabizi. Yarambwiye rero ngo ibijyanye n'ubutaka byose nzaba ari wowe mbibaza, ngo n'umunani wa mama niwe wawusigaranye. Yanaye imbwa y'agahanga kabira, ibyo nibyo bikuzanye ahangaha. Ariko rero ibyo bikuzanye hano wamuhirimbiri. Ubu njyewe njye numiwe n'ukuri, nakomeje kumva ibintu avuga aravuga uyu nkamucira amarenga reka sa. Niko gasongo, umwana w'umuhungu adutumaho ngo azadusura, twemere twirye twimare duhine n'igihe, dukubite hirya dukubite hino, tugire gute twikopeshe amafaranga, tugire gute dukure indyo mu nzira, ngo umwana atazaza akatunyuzamo ijisho, tuguze amafaranga tugure utwenda dushyashya, naho aje kudusaba ibyo baba batasize. Ndakubaza neza wakitutu ujyanira ibinyobwa, ujyanira buri wese agacupa nimugoroba, bika imihirimbiri ingegere iza gushaka kuguza abantu, niko wamusa. None se murakomeje? Byuka nkubita hano, uyu nawe akubita hano, dutume umwana mwabatera mwaka umwe, mutume n'umwana wanjye yenda kugwa hasi n'amavide yari kumwica. Ariko maro ni ugukunda iby'isi bitumye muhinduka nk'intare mu kanya gato twari twishimye turi guseka. Bamujye mwitondera ibintu by'imitungo, ibintu by'imitungo ugashobora kubikira, ushobora kubikirisha ko bivuze gusa wanjyageraho mutuvure mu rugo. Mva agakobwa gasongo, Ari wowe. Aka gakobwa niko kamushuka wajya gusaba iminani hano. Wowe uratuzi wowe. Wanjye yawe. Kantu kareba nk'ingona gusa. Wahise tukagenda kukuwambaye. Wowe. Niba uyu muhirimbiri yagushutse ngo maze kukwereka iwawe. None ahangaha uhita ubimenya. Uyu ntacyo mpana nawe, nta sano dufitanye, agenda ajye kukwereka aho yagushutse. Kandi mujyane mutumire mu rugo. Mujyane. Mutumire mu rugo mujyane. Ngukubite uyu. Kurasira. Sheri, wetse. Ngukubite uyu. Ngukubite uyu. Aka kazi. Ndakakubita kazi. Ako ubu koko. None se ubu ndavuga irya nyuma koko aha kari iwacu kari kwa mama. Nimara guhagarara aha mu marembo nkabamba gutya. Wabonye Imana ikuzana hano iragukura hano yasinzi yawe. Vuga irya nyuma. Ubu koko uratinyutse uravuga ngo nta kintu dupana. Ejo bundi ntabwo wari uri iwacu. Ubu waraje reba mama mbere y'uko apfa. Yaragukundaga akatubwira ngo uri umubyeyi tujye tugukunda tukubahe. None koko ngo nta kintu dupana koko. Wamushatse wajya pariki nawe nta soni. Akantu ubwanwa bwarakururutse kabaye nk'intuza we wanyana y'ingabo. Mujyane mutumuke kubura cyangwa se kandi ubu nagakubita ngiye mwabona. Ubu nagahonda sibyo. Ubu nta kintu dupana. Pariki nawe wa gicucu kigwa gicucu. Niba uri ingegera abatekamutwe kandi dusigaye twarabamenye urumva nta soni ukumva wowe. Reka ndabona njye umuntu anakwirukana ntibugende. Ndakwinginze. Ako se mutekereze umwana wanjye ejo bundi agiye kujya ku ishuri sinjye wamuguriye ibikoresho mwese nabimuguriye aho ngaho. Niba waramugiriye neza kubera ko tuziranye n'iwanyu nicyo cyatuma wurira amasikariye kujya kwaka iminani hano waribeshye. Ni ukuri ntabwo muri abantu beza. Mva ndakuvuga ngo tugumiye kugahesha do muzapfe nabi ntazagenda icyo muzigezaho. Nta soni wagakobwa we nawe. Niba uyu muhungu yayobye akaba yakuzanye hano ngo ntiwaba yibeshye ujya kumuvuza arwaye mu mutwe. Muranyumvira aba bantu kubera ko nje gusaba umunani wa mama sogokuru yambwiye ko ari marume uwufite. Ubu nyine mpindutse umusazi ndwaye. Nikabatekaho imitwe. Njyewe navukanye na mushiki wanjye umwe. Mushiki wanjye yavuye ku isi nta mwana n'uyu asize. Nanjye niko nabyumvise. Uyu muhirimbiri inyankaragata mushenzi wa numa. Mama ngo ntabwo yabyaye. Nta sano mfitanye nawe. Ubuntu busa n'inkende bukaza kutwishushanyaho mwanjye. Mama ahantu ari mu gituro arimo arakumva. Gaturika mama. Umutima wanjye uraremerewe nicaye mu mugezi w'amarira ndi kurira bikwibaza ibibazo uruhuri se guhemuka kw'abantu bibungura iki kubona ari niringiye mpemukiye izuba riva niwe wari data niwe wari mama none afite umubyeyi gito Umugabo n'uryo twakarenzaho n'utw'abandi uyu waba ari umuhemu genda urankomerekeje wishe icyizere cyanjye urampemukiye ninde wamvura aka gahinda kamuza amarira kubona ari niringiye anaye ku gasi anyihakanye izuba riva Wagakubitwa n'inkuba. Umva nkubwire sha, wowe njye mvuga wavuze ndaceceka ndakwihorera. Niba wanze munyoroherega, mutuze mbere. Uretse. Mutuze mbere ko nta magambo. Reka sha, reka se, mwagiye hakiri kare, mwagiye hakiri kare, uretse. Ndaguhaye, ndaguhaye. Nababwiye muri aho. Umva. Umva chérie, iyo nkoni ntayo nkubita, iyo nkoni ntayo nkubita, kandi siniteguye kuva hano. Ese. Wemara umurimo umunani wa mama. Urumva, iyi sambu ni iya mama, sinshobora kuva hano. Nkeneye ikibanza cyo kubaka muri sambu yo guhingamo izatunga umuryango wanjye. Ntabwo mva hano, honey. Ntabwo. Darling. Reka nkwereke, ngiye kubanza ngushishurire kano gashishwa, noneho uratwerera. Bashishe. Hano uyu mugabo hasi wa hasi hano kanga gusa. Ureka uyu mugabo hasi kandi. Utankoresha amakosa, utankoresha amakosa. Ntabwo naje kurwana, ntabwo naje hano nje kurwana. Nabibabwiye kare ngo Mbabara, ntunkoresha amakosa. Ukurikire. Oya, ntabwo ndi burwane, chérie. Nagukubita akatapara nkakuga. Oya, cyane inkoni, ntabwo naje kurwana. Yo wibesha se. Bakibeshya ngo karafata kamena umutwe. Nagakubita, imbaraga mfite zirenze abantu nk'aba ngaba 20. Ntabwo naje kurwana rwose. Wibesha se ngo nkwereke. Chérie, wambare ukanyumva, kuko ni ukuri tureke amahane, basi tujye mu mategeko, sibyo? Sibyo? Reba ukuntu wameze. Mana, umva, umva ka masikini, masikini ya Mungu we. Yuh, karagira inama y'indi masikini ngo bajye mu mategeko, bati murajya mu mategeko, amategeko aza kubahesha ibyo mudafite. Niko kandi wa mukobwa we nawe nakubonye kare, nakubonye kare n'ubundi ukuntu uteye nta mugabo yari kubona rata. Do kiragoramye, ibirenge biratambitse, do ni fora ndajyayo, fora ndajyayo, fora ndajyayo, fora ndajyayo. Wowe nta wundi mugabo wabona Ninde? Uretse kwihambira kuri iyo mbwa, imbwa y'umujura mubi sha. Wakanuye kareba nk'umuhoro, ndaguheneye ntuzahenera. Gahenere. Ariko nk'ukuntu ukikiguka, ndagutwaye iki? Ndagutwaye iki? Chérie, umva, ndakwinginze. Inkende ebyiri. Mbabarira tugende tujye mu mategeko, sibyo? Okay. Abantu baduharabitse, bakwihakanye. Okay, sawa chérie, nanjye cyo kujya mu mategeko nicyo ndimo ndatekerezaho, ariko ntabwo nasohoka hano nk'imbwa, chérie. Hey, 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 kwa Gasana, kwa Gasana, bite, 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 kwa Gasana wanyu. Hey, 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 hey. Kwa Gasana mwambiki, mwambiki, kwa Gasana, mwambiki, kwa Gasana. Ibi ni iki sha? Ibi ni iki? Haba, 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 sigaho, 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 sigaho Gasana. Gasana, Gasana, sigaho, sigaho Gasana, sigaho Gasana. Sigaho. Matiyasi. Gasana, sigaho. Matiyasi. Sigaho. Ikibazo cya mbere ahangaha, kugira ngo umuntu aze antere mu rugo rwanjye. Bimikira. Ikibazo cya kabiri, kunsuzugurira mu rugo rwanjye gasa Matiya. Ikibazo cya gatatu, data we, reba uyu mwana w'umukobwa, iyi ngegera, reba igira gutya indenza akaguru. Muzehe, ndabyumva, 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 Gasana, Gasana. Muzehe, tuzi, tuzi, muzehe. Imana yo mu ijuru irahora, ni ku manywa y'ihangu, ntabwo twigeze turwana nabo. Uko ngana uko. Nibo badukubise, ahubwo niwe ukwiye kuregwa. Ariko Niwe Gasana. nta kintu yakoze. Gasana, nawe uw'amahoro. Badukubise. Uw'amahoro nawe Gasana. Aba bantu Data we. sibo bancimo hariya ndimo niko basha simwe munciyeho hariya ndimo guhiga. Matiyasi, yahamagara abashinzwe umutekano baze batware izi ngegera. Ah. N'abatekamutwe. Gasana, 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 umva, tega amatwi. Aba bantu uko mbabona ntabwo ari ingegera, nta nubwo ari abatekamutwe, ahubwo abantu bashobora kuba ari abashyitsi banyu. Ahubwo mumbwire, murapfa iki? Habaye iki? Umva, nibyo nakubwiraga, ni n'abatekamutwe baje bambaye neza, bata batebeje, bigize smart. Ibyo se mubyite kugira ngo babyite? Kugira ngo ni abantu baje kudusura, naho baje kudutura, abatubuzi. kubona twumva abantu ngo muraho muraho, tumenyere ko ari umushyitsi. Kageze ubu ngubu ugeze aha ngaha dutangiye kubwakira, buti yewe, buti ntabwo turi butinde, turi kwihuta. Nise shabigenze ko muticaye ngo narinze kwaka ngo 8 ngo mama yasize ngo niba yarawusigiye mu mufuka, niba yarawusize hose ikibi kiri he? Uyu muhimbi uyu ntaho mpurira nawe, nta sano mfitanye nawe, ni ibijura ni ibisambo, bari kunsaba 8. Ubundi usaba umugabo wanjye 8 yavuze ko atakuzi icyo mushaka. Wama tuza, ndabizi ko mugira amahane, ndabizi ko mufite imbaraga ngo mwarize ibiki byose. Umva reka nubashye wowe ahubwo reka rwanya na ingabo. Umva sha, utazaza kunteka y'imitwe njyewe, utazagira ngo ndinjiji. Umva narize we, urumva narize njyewe, memera français je le parle no. Nta n'ubutaka bwuzuye igitiyo bungana bute wowe uzakura ku isambu yanjye makaka. Ariko ndakumva. Ni abantu babi. Uyu reba agasongore ni fiyanse wanjye. Ndamubona. Yanzanye iwabo kwa nyirarume aje kunyereka. Uyu ni nyirarume. Ariko kandi gasa urabizi ko utandusha amahane muri aka kagari kacu, urabizi ko utandusha amahane. Nanjye nubashye wowe. Nkubwire. Ni akanegisi babonye nishyiriyeho bari bashaka gukamira. Ntumbwiye ngo nta n'igitebo cy'ibitaka nzakura hano ku isambu ya mama ya nyoko. Nanjye nzemera ntanga amafaranga yose mfite, nzemera ntangire kuri zero. Sheri mbabara dusubike ubukwe gato. Darling, sitasiyo buzihoreye gato. Reka mbanze nshaka abavoka barenze 3 nibura bamburanire. Mbanze nereke marume ko yanyibeshyeho. Umva ngiye kujya mu rukiko nkurege wowe. Mu minsi mike uzabona convocation na mukamarume, tuzahura mu rukiko. Ubwo ninjye uzabona ko wanyibeshyeho. Sheri convocation se ndakumva. Narinje hano kwa marume nje kubereka fiance wanjye. Yego di. Ariko marume aranyihakanye. Ariko Gasana wareka wacishije make. Gasana ikomereza ngo aranutse arakubise arakubitwe n'agace. Ariko abantu kuki umuntu abagirira neza mukamwitura inabi? Marume wowe ukurikirana na mama, uyu nguyu kura amaboko mu unyihakane ngo ntabwo nzi, uvuga ngo mama yavuye kuri satabye mwana n'umwe ahari mu gituro ari kukumva. Reka ngiye gutanga amafaranga yose nari mfite, tuzareba. Sheri reka tujya mu rukiko. Umva musore, guteka imitwe musore, uretse teka imitwe ngo amafaranga agenda ajya mu rukiko. Gasana uwamaho. Ndabasabye rwose pe, ndabasabye. Umva musore, aryo wavuze ko witwa Gashongore. Gashongore aragashongorwa n'iminsi. Umva Gashongore, gashoze ntambara. Umva Gashongore, umuti w'ikibazo cyawe uri hafi hano, uri hafi aha ngaha. Ntabwo uwo muti uri kure. Reka aha kwa marume aka kagari kacu ka Gasanze aka ngaha kureba harimo abunzi, urabyumva neza. Ibibazo nk'ibyo byawe nibyo birirwamo, kandi bakabikemura neza, bakabikemura mu mahoro, bakabikemura byihuse, kandi bifashishije iki? Bakurikije amategeko. Urabyumva neza. Abunzi, reka rero njyewe inama nkugire, reka nkugire inama. Genda ujye ku kagari utange ikibazo cyawe. Genda ujye ku kagari rwose utange ikibazo cyawe, maze ndeba, maze dore Gasano uyu nguyu. Ndakumfasha. Wowe mvuga ariko Gasano mbonye neza. Gasano wowe urananirwa kugira abantu inama ngo bakure amaboko mu mufuka bakore, we ngo bajye mu buntu. Ndakuba ariko nakujyamo amatiyo, nakujyamo uranzi bira mu rugo uranzi oya ntumire ngo uri umusaza uranzi uranzi uranzi. Aye. Kugeza ate? Uramwirukana kugeza? Uranyirukana ngo ngere, waretse Urarwana nawe kugeza ate? Waretse umwana akajya ku bunzi, akagenda, noneho niba mudafitanye isano bikaza kumenyekana. Reka ajye mu bunzi. Ubwo nicyo. Nibasanga nta sano mufitanye, barabatekamutwe barabaje kugutekaho umutwe, nabyo biraza kumenyekana. Nicyo kigukuye iwawe, uza kurengera ibyo, iyo miri, izo ndegera bisa. Sana. Nta muntu ugiwe naje kurengera hano. Ari wowe sinkurengera, ari uyu simurengera, urumva? Ariko jyewe ndavugisha ukuri. Gasana muranzi mwese ko ndi umuntu uvugisha ukuri. Aba bantu bose baranzi, aba bantu bose baranzi ko jyewe Matiyasi mvugisha ukuri. Bakuzi ko uri umushyanuzi. Urabizi. Nta kindi. Reka nkubwire. Shyanuka mu byo utazi. Niba uri mukuri, uyu nguyu akaba atari mukuri, biraza kumenyekana, ikibazo kiraza gukemurwa neza. Uva musore, uva musore. Ntacyo njya Gana ntinya bunzi. njyewe. Urabyumva? Yego baba rero. Gana bunzi, ugende, ikibazo cyawe gitange, baragikemura neza mu mahoro. Urabyumva neza? Urabyumva neza? Ze. Ikibazo cyawe baragikemura kandi mu buryo bwihuse, baranagikemura mu mucyo, bakemura mu mucyo, urabumva? Nicyo babitiye abunzi. Muzehe. Ndakumva rani. Wari ukoze, ariko abunzi ni abantu baciriritse batize amategeko. Ariko nyumvira, ngaho nyumvira. Iki kibazo cyanjye nta kintu bagikoraho. Urabona umuntu yamaze kunyihakana, nkeneye gushaka abavoka nibura batanu, muzehe, nkajya mu rukiko nkashinga urubanza, nkaburana na marume uyu nguyu unyihakanye. Wowe sibyo, amafaranga yose nari gukoresha ubukwe, urumva, nayo nagakoresheje ikindi, nayo nakaguze itungo. Wayaguze isambu. Ndayishyura abavoka, njya mu rukiko, urumva? Ntabwo tugabo twihagararaho. Tuzaburana, nidushaka tuzajya mu rw'iremezo. Yo. Reka njya mu rukiko nawe tuzareka amategeko. Chérie, chérie, reka tugende. Uretse gato, sibyo? Ubundi hari ibiyamuza. Nyorohera akabanza akavumbure, nyorohera wibavugiramo kavumbure numve. Reka nkubwire, sibyo? Ntupinge abunzi, sibyo? Ndakwinginze, ntupinge abunzi. Sibyo? Abunzi ni gahunda ya leta yo kwegereza abaturage ubutabera. Barahuguwe, amategeko barayazi. Chérie, uzi ko masenge umwe tuzajya gusura mu cyumweru gitaha ni umwunzi w'abahatuye? Ni ukuri tugenda, ahubwo tumugishe. Nimujye kwa so no kwa ba so wanyu no kwa, umva, nanjye nahuguwe kuba impirimbanyi yo guhirimbana imanza n'inkiko. Ariko gasa ibyawe ko bigiye kumenyekana, ibyawe ko bigiye kumenyekana. Umva Gashongo, uyu mwana w'umukobwa ibyo akubwira nibyo. Abunzi bahuguriwe muri by'amategeko, bazi iby'amategeko, barahuguwe, urumva? Ikindi noneho icyo makundi kuruta n'abo bose urimo kuvuga ni inyangamugayo, ni inyangamugayo pe. Kandi nitwe tubitorera kuko tubatora tubizeye. Bakemura ikibazo mu buryo bwihuse, mu buryo bworoshye kandi bakurikije amategeko, biyambishije ndetse bifashishije n'abatangabuhamya. Urabyumva neza musore? Gana bunzi, gana bunzi. Abo Reka njye koko nkubwire. Uko ubizi, ninde wundi bakemura ikibazo? Reka Koko. nkubwire neza. Jewe ndakubwira, uhagaze hano, ndimo ndakubwira ngo umugore wanjye musaza we nawe bari bagiye kumuriganya, bari bagiye kumutwara umunani we. Nuko bakugendera imihanda yose ngo bagiye mu nkiko. Maze inkiko si uko bagendesha ye. Ngaba imihanda yose, imihanda yose ya poya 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 po, imisozi yose barurira, bakurira imisozi, bakamanuka indi ya poya po, nta cyiza cyavuyemo. Ariko bagize baca biyambaza bose, ndakubwiye ngo ikibazo cyakemutse mu buryo bwiza kandi gikemuka burundu, kandi bose banezerewe. Umunani umugore wanjye barawumuhaye, ubu turawufite. Hanyuma umugore wanjye na musaza we barabunze rwose, ubu ngubu bameze gutya, barinyuze rwose, barumvikana. Urabyumva neza? Ewe, ariko ubundi uraba duhambiyeho kubera iki? Ibyo nkubwira ni Ko tutabazi? Ubundi niyo twamenya hari umwana ujya kwaka umunani kwa nyirarume, urimo abashika wowe. Umva. N'ibiki se ka? Reka nkubwire. Umva, uretse n'ikintu nshaka kukubwira. Ndagira ngo nkubwire yuko kuri aka kagari kacu ko Musanze hano ka Gasanze, aka kagari kacu rero, ndagira ngo nkubwize ukuri yuko ntushobora kubura abatangabuhamya bazi sogokuru wawe, bazi na mushiki w'uyu nguyu ariwe mama wawe, maze urebe ukuntu bigenda. Ibyo byo ndabikubwiye, hano hagomba kuba hari abatangabuhamya kandi muzababona. Reka tugende. Muzehe. Ndakumva. Urakoze cyane, chérie, let's move. Reka tugende. Tugende, chérie. Reka tugende. Umva gasa, gasa, turagiye. Ariko ndaramutse nsanze yuko uyu mwana w'umuhungu ari umwana wa mushiki wawe, ukaba wari umushaka kugira ngo umuriganye umunani we, gasa ndakugaya kandi nkugaye, sinzongera no gusangira nawe. Ariko twa buke buke. Oya, mugende, ndabizi neza ko muri kano kagari nta muntu uri bwemeze ko kakora kari kishwa kanjye. Uretse Kandi byagiye kinawe. kumenyekana sha. Mushike. Byamenyekanye ahubwo. Umva. Ayi. Mugende mutumbuke mugende. Ayi. Murya kuti ryanjye. Ngizi. Ikoti. Kabushino naguherekeze. Oya, guma aha ngaha wowe, guma aha ngaha wowe. Wowe uzi ukuntu ugira ubwoba, uzi n'ukuntu utinya abayobozi. Uragera imbere y'abunzi nibagukubita ingingo, nturatangira ukavuga gusa ukinyuramo. Wowe uyobeye ko aha ngaha dutuye ari mwa mushiki w'uriya mwana? Mwa mushiki wawe uriya mwana kuko ni nyina. Ni mwa mushiki wanjye. None se mushiki wanjye Avugishijwe niwe nyina w'uriya mwana. Ubu butaka barabudutwara n'iyi nzu, n'aha iyi nzu ni iya mushiki wanjye, yari yarayimuhaye. Umva, barahatwara. Hari ikote. Sigara se. Barahatwara, mere barajugunya, barahajya amanyagaga. Kandi aragenda nta n'ikote. Yewe Matiya, yewe. Agahene kuko wakabyara. Ubu kagiye hehe? Numva gahora kagenda gacika sha. Ariko noneho ntabwo iki kiziriko, nizere ko noneho katazagica pe. Nose ndamenya kagiye he? Gahora kagica. Mana yanjye. Rudamu! Rudamu! Yagiye kureba ihene ko numva irimo guheba, ariko nkaba nabuze iyo yagiye. Rudamu! Bagenzi banjye. Sha! Bakabyara. Urageye? Niko, nanjye ngira ngo mugarutse hano gukora iki? Mugarutse hano gukora iki? Ntabwo nari nabuze. Ariko se umva, hano ni Mugarutse hano gukora hano iki? ni iwacu, ntabwo nareka kuhaza. Gahogo, urashaka amahane mu rugo? Urashaka amahane mu rugo? Aha ni mu rugo. Wihute va muvire mu rugo. Erega Muvire mu rugo. ariko mubyeyi nkubwire, aha ni kwa mama, ni mu munani wa mama, ni iwanjye, ni iwacu. Muraza kujya muza mugashaka kuza kwinjira mu cyumba nta n'isoni. Ize chérie mwihorere. Kasa, kandi wafata wabaye iki wa mugabo we? Aya. Uyu umugabo wanjye mwamugize mute Gashongo? Gashongore, umugabo wanjye mwamugize mute? Kasa, habaye iki? Reka ikibazo cyakemuka. Niba cyakemutse izi ngegera zimbere mu rugo zikora iki? Wa muntu we wacishije make. Cisha make kubera iki? Nyine cyakemutse. Bagarutse gukora iki? Amahugu ntahoraho. Ntabwo mwumva yuko mwaduhuguje none tukaba twaratsinze. Muvire mu rugo. Wa muntu Iki? utazankorera inkono ishyushye. Nukira? Utankoze ikaramu. Uyu mugabo ko utambwira ibyo ari byo ni ibiki? Umva ngwino nkubwire. Urabizi ko abunzi badutumijeho ubwa mbere tukajyayo, barongera bantumizaho ubwa kabiri njyayo. Uyu munsi nkurikije ibisubizo nagiye nsubiza, numvaga ko ibintu ari tayari terebye. W'amahoro. Karame. Nagezeyo, nkimara kugera ikiri siliveri nsanga ba yicaye nkawe, ikiri wa musaza Mvuge ba yicaye hano iruhande rwawe. Uriya musaza? Mvuge barijyana. Mvuge? Kandi ngo baje kugira gute? Ngo gutanga ubuhamya. Wa mukecuru Vereri we nasanze yicaye ku ntebe y'abunzi, kwa kutajya mu nteko rusange yacu y'abaturage, sinzi n'igihe yegereye mu bunzi. None se Kasa, Uwamahoro. mwabishyize ahagaragara kugira ngo bigende bite wa mugabo we? Ubu ngubu turerekeza hehe? Ngaho mbwira turerekeza hehe? Ariko se wowe- Ko wazanye aha ngaha umbwira ko bafite uburenganzira, mbwira turagana hehe? Turagana hehe? Ariko se ubundi mwari guhera he mwihakana mwishywa wanyu koko? Aka gasozi kose kazi mushiki wawe, kandi hari na benshi bari bahari. Sogokuru we atanga umugabane. Twahera he? Ari oya, ari Siliveri, ari Mvuge, ari Vereri, abo bose twaraturanye, bazi data, bazi mushiki wanjye, bazi uyu mwana. Imbere y'abaturage nari kwihakana umwishywa, mwihakana mushiki wanjye kuko? None se ubwo ngubwo wazanye muri uru rugo uvuga ngo tuzaza kuhatura, ndakugurisha ibintu byose, ndakubuza, urabyanga ngo wowe uzajya gutura mu bya mushiki wawe. None ubu ngubu None se wowe kugira turagira ngo turerekeza Nawe turerekeza watuma Ngaho re, ngaho re. None se marume, mwibagiwe za gahunda se? Nimugire vuba vuba aho kwerekeza aho muhashake mama. Muhashake nta kundi, kuko ubu ndamutse nshatse kubishyura bimwe mwankoreye aka kanya mwahita Ariko wowe wavuye ubundi uragenda urashaka urugenda kugeza. Hanyuma oya, umva, reka. Wagira ngo imbere y'abunzi ujye kwemeza ibintu koko n'abaturanyi bahari hirya no hino? Kubera ko amasaha nayo atangiye kugendamo, dore ntawamenya, urugendo rushobora kuza kuba rurerure. Mugire mugende mugende mugende. Chéri, ibuka ko ari nyokoro. Ngo muranyumvira uyu mukobwa mwa bantu, ngo ninibuke ko ari marume wafashe inkoni akankubita ku manywa y'ihanga, akanyirukana, akangaragura ngo mushiki we, mama nyine, ngo yapfuye atabyaye. None ngize Imana, ngize gutya mbona bunzi bansubije ibyanjye, ngo nibuke ko ari marume. Gashongo, Gashongore, mwana mwiza wawe. Mwana wanjye, ko nagusabye imbabazi, nkagusaba n'imbabazi imbere y'abunzi, Gasho, wambabariye ibyo bintu ukabiceceka, ntiwongere kubivuga? Uracyancecekesha mu rugo Oya. iwacu. Ntabwo ngucecekesha rwose. Chéri, sigaho. Erega ntawe ugira urukundo agize. Wagiye ukajya gusaba imbabazi koko, wagiye ukazaba muri umwishywa wa imbabazi koko, kureba twirukana dusohora hano tugere. Utekereza. Abantu twarabatutse bihagije, twarize ingegera, twarize inkende, twarize byose bitabaho gusa. Ariko nkubwira amahane yawe ukabatuka, wenda ubasaba imbabazi, wenda batubabarira. Njye ntabwo na se kuva ubu ngubu iyo utukana gakeya, wenda ntibari kuduha. Mpinduka kuko ubona ibintu bidukomera. Gashongo, mwana wanjye, inkoni zawe. Haguruka, haguruka. Ariko ndibaza igiturumyi, inturo, umutubu, inkende, igikeri, nibyo muri gupfukamira musaba imbabazi koko? Chéri, ibuka ko ari nyokuru. Nk'abantu, reka mbibwire, arakabaho umuntu watekereje abunzi. Mbega abantu bakemura ibibazo! Mwuka amashyi, nibyo, abunzi yewe we, barakemura ibibazo mu gihe gito, mu mucyo, bakurikije amategeko. Chéri. Chéri, ntiwapinga. Oya we, abunzi we, ntabwo nakongera. Ahubwo ubu ngubu umuntu wese ufite ikibazo ni ukujya mu bunzi. Yego, niba ufite ikibazo mbonezamibano, ni mbonezamiki, mboneza ikibazo mbonezamubano, yego, gana bunzi, sibyo? Umuntu wese ufite ikibazo, hari ubwo ushobora kuba waragiranye umuntu amasezerano akakunyanganya, ibibazo nk'ibi by'imitungo, amasambu, iki, mu gihe abunzi babafashe ku buntu, nta giceri na kimwe wishyura. Nanjye njya mbibwira abantu bakanga kubyumva. Hanyuma ngaho, oya, nimugende, nimugende. Mbabarira unyumve bwanjye, mbabarira. Ntabwo ari ukugira ngo Okay, sawa sawa sawa. Ntabwo ari ukugira ngo wenda dukunde tugume hano pe. Turagusaba imbabazi, dore dufite iyindi sambu. Gasho, ni umunani wanjye iwacu bampaye. Ngo? Rwose nta nubwo ari kure, Gashobo, ni hafi, ariko ntabwo twagenda ngo tujye mu gihuru umwana. Turabizi, usibye shitani yabiduteye. Bivuze ngo musanzwe mufite igisambu nini, niko numvise cyangwa numvise nabi? Turayifite, umugabane w'umugore kwa data bukwe na mawe. Mufite isambu nini iruta iyi yacu mwashakaga kunyanganya ngo nayo muyongere kuyindi. Yego mwana wanjye, ntabwo ari ukukunyanganya, ahubwo nk'uko nakubwiye mwana we, n'iyi yameze habi ishaka kwigwizaho imitungo y'indonke, ihora igusaba, isohora igusaba ibindi. Ngaho nimushaka hande muyijyana, mugire. Uko bwije koko turarara hehe mwana we? Gasanze we ndarara. Baravuga ngo iyo mbimenyera abantu icyo nakoze igaheruka babwira. Bo muzi n'ikindi, Imana yarakoze yampaye umukunzi uzi gushishoza kandi ureba kure. Aragushutse ngo utwirukane gashoka. Ja wa mukobwa uja ni wowe ushutse gashobora ngo atwirukane sha. Nawe ugiye gushaka umugabo sha, uzaba umugore, uzamenya imiruho y'abagore, uzabyara abana nawe bazakongoza. Aha byara. Genda cya gikapu ejo bundi nagitishije sipera. Dushaka imifuka dushyiremo imyenda tugende n'ibirigi. Gashongo mva mwana sha, mva nkubwire, acyari umusore uwo mukobwa ntimurashaka, atangiye kugushuka mutarabana. Gashongo reka ngende sha, reka ngende njye kuribwa n'inkongo, reka njye kurarana n'ibyisi uraye mu nzu. Gashongo yo mu ijuru, umva wa mukobwa, keretse Imana yo mu ijuru, reka ngende njye kugundagurika mu binani sha, tugende imbwa ziturye. Gashongo uburemeye imbwa ziturye, uraye mu nzu, twebwe ababyeyi twangare ku gasozi, tujye kubaba abakwagasi. Ubwo urabyemera? Reka tugende tujye. Imana nimenye ibyayo, turibwe n'ibisimba nta kibazo. Hanyuma nk'ababyeyi nyine muze kugira urugendo rwiza. Yego sha, nta kibazo. Tuzagusabira Imana izaguha umugisha sha, iwacu nta muntu wapfuye atyo sha. Muzajye mwongeraho ko Imana yampaye umukunzi mwiza uzi gushishoza, afite n'umutima, afite umutima utasanga n'undi muntu kuri iyi. Twabibonye, muzabyare cyane, mujyane uwo mutima wanyu. Tugende baratwirira aho turi hano, noneho urubwa rw'abantu ntiturukire. Ntabwo mbura aho ngundagunda sha. Abanyagasanze ntabwo turi bukire urubwa rwabo, ngwino tugende tugundagunda nijoro. Nimunabeshye, yanshutse rwose, yanshutse. Muzi uko nshutse? Imbwa turemera ziturye. Aranshutse ngo mbababarire. Muratubabariye? Yesu reka. Mana n'urukundo. Mana reka mbahe umugisha wa kiti. Bana ba muzabyare muheke, muzabyare abahungu n'abakobwa, muzagire inshuti nyinshi, muzagire urukundo bana, urukundo ku manywa, urukundo nijoro, urukundo saa 9 z'ijoro bugiye gucya, saa 11, urukundo, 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 urukundo. Amina. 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 Amina we. Amina. Urakoze cyane. Amina. Amina. Hanyuma oya, ntabwo nakora amakosa yo kubata hanze, nibyo ababyeyi nsigaranye mwenyine. Ikindi kandi abunzi badukemuriye ikibazo, Cyane rwose. Baratwunga, banadushishikariza kongera kubana mu mahoro. Ko batubwiye. Ubu rero tugiye kwandikirana, sibyo? Twumvikane igihe muzampera inzu yanjye. Nta kibazo. Noneho namwe mubanze mushaka aho kuba, hanyuma igihe nikigera twumvikanye muzagende ku manywa, tubaherekeze, tubatwaze. Murakabyara mwabyaje inka. Mwana we, murakabyara mwabyaje inka. Uwamahoro we, ngwino nkubwire. Njyewe rero burya bajyaga bavuga bose nkavuga intihari yabo nimwe baragukanika. Nagiyeyo nkajya ndahagarara nkavuga inti ariko nti niho hahandi hanjye bikambayeho. Noneho ntangira gutitira, umva sabo abadata we barambwira bati tuza hano turashaka kubunga, twe turunga ntiduhana. Yego. Barambwira bati rwose vuga udategwa, ishyire wizane. Burya ngo ntibacane imanza. Yego, sibyo nkubwira se. Baranganiza bati rwose humura, ikibazo cyawe turakijya mu mizi, kandi rwose turashaka ko mubana mu mahoro, amakimbirane akavaho. Noneho ko bambwira nanjye ntangira kwirekura, nangira kuvugisha ukuri, ubu ni amahoro, nongeye kubana n'abana banjye. Harakabaho abunzi, harakabaho abunzi. Dukura mu gihumbi rwa mudahumeka.